Yesu ashimwe bene data, nizere ko aho muri Imana ikomeje kubarinda. Tugiye gukomeza n'igitabo cyo kubara mu gice cya 29. Haravuga ngo bikwiriye kujya bitambwa mu kwezi kwa karindwi. Mu kwezi kwa karindwi ku munsi wa kwa mbere mujye muteranira ku biteraniro ryera, ntimukagire umurimo wo bugaragu mukoraho. Uwo munsi ubabere uwo kuvuza amahembe. Mujya mutambaho ibitambo byoswa by'umubambwe uwumurira Uwiteka neza, by'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama n'abana b'intama b'amasekurume 7 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane na by'amaturo yo kuri byo y'ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta elayo. Muturane na cya kimasa ibice bya 13 bya efa. Muturane na ya sekurume y'intama ibice bya 12 bya efa. Muturane n'umwana w'intama wose mo muri abo uko ari 7 igice cya 10 cya efa. Kandi mujye mutamba isekurume y'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha cyo kubahongerera. Byongerwe ku bitambo byoswa bijye bitambwa mu mboneko z'ukwezi no ku maturo y'ifu aturanwa nabyo, no ku bitambo byotsa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu aturanwa nabyo, no ku maturo y'ibyo kunywa aturanwa n'ibyo byose nk'uko byabwirijwe. Ibyo ni ibitambo by'umubambwe bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro. Ku munsi wa 10 w'uko kwezi kwa karindwi mujye muteranira ku biteraniro ryera, mwibabaza imitima, ntimukagire umurimo mukora, ariko mujye mutambira Uwiteka ibitambo byoswa by'umubambwe by'ikimasa cy'umusore n'isekurume y'intama n'abana b'intama b'amasekurume 7 bataramara umwaka, mu bitambe bidafite inenge. Muturane na by'amaturo yo kuri byo ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta elayo. Muturane na cya kimasa ibice bya 13 bya efa. Muturane na ya sekurume y'intama ibice bya 12 bya efa. Muturane n'umwana w'intama wose wo muri abo uko ari 7 igice cya 10 cya efa. Kandi mujye mutamba isekurume y'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku gitambo gitambirwa ibyaha cyo kubahongerera no ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu aturanwa nabyo, no ku maturo y'ibyo kunywa aturanwa n'ibyo byose. Kandi ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa karindwi mujye muteranira ku biteraniro ryera, ntimukagire umurimo wo bugaragu mukoraho. Kandi mumare iminsi 7 muziririza Uwiteka iminsi mikuru. Kandi mujye mutamba ibitambo byoswa bikongorwa n'umuriro by'umubambwe uwumurira Uwiteka neza. Ku munsi uyitangira mutambi ibimasa by'imisore 13 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka, mu bitambe bidafite inenge. Muturane na by'amaturo yo kuri byo y'ifu y'ingezi yavuganye n'amavuta elayo. Muturane n'ikimasa cyose cyo muri byo uko ari 13 ibice bya 13 bya efa. Muturane n'isekurume y'intama yose yo muri ayo yombi ibice bya 12 bya efa. Muturane n'umwana w'intama wose wo muri abo uko ari 14 igice cya 10 cya efa. Kandi mutambe isekurume y'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku y'ibyo kunywa aturanwa nabyo. Ku munsi wa kabiri mujye mutamba ibimasa by'ibisore 12 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane n'ibyo bimasa n'aya masekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri, nk'uko byabwirijwe. Kandi mutambe isekurume y'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba, no ku maturo y'ifu aturanwa nabyo no ku y'ibyo kunywa aturanwa nabyo. Ku munsi wa gatatu mujye mutamba ibimasa by'imisore 11 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane n'ibyo bimasa n'amasekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri, nk'uko byabwirijwe. Kandi mutambe isekurume y'iheneho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku y'ibyo kunywa aturanwa nabyo. Ku munsi wa 4 mujye mutamba ibimasa by'imisore 10 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka badafite inenge.
muturane n'ibyo bimasa n'ayo masekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri nk'uko byabwirijwe, kandi mutambe isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku ibyo kunywa aturanywa nabyo. Ku munsi wa gatanu mujye mutamba ibimasa by'imisore 9 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane n'ibyo bimasa n'ayo masekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri nk'uko byabwirijwe, kandi mutambe isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku ibyo kunywa aturanywa nabyo. Ku munsi wa gatandatu mujye mutamba ibimasa by'imisore 8 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka badafite inenge. Muturane n'ibyo bimasa n'ayo masekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri nk'uko byabwirijwe, kandi mutambe isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwe ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku ibyo kunywa aturanywa nabyo. Ku munsi wa karindwi mujye mutamba ibimasa by'imisore 7 n'amasekurume y'intama 2 n'abana b'intama b'amasekurume 14 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane n'ibyo bimasa n'ayo masekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri nk'uko byabwirijwe, kandi mutambe isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku y'ibyo kunywa aturanywa nabyo. Ku munsi wa 8 mujye muterana mwitonze, ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho, ariko mujye mutamba ibitambo byoswa bikongorwa n'umuriro by'umubambwe w'umuriro Uwiteka neza, by'ikimasa n'isekurume y'intama n'abana b'intama b'amasekurume 7 bataramara umwaka bidafite inenge. Muturane n'icyo kimasa n'iyo sekurume y'intama n'abo bana b'intama amaturo y'ifu n'ay'ibyo kunywa yo kuri byo nk'uko umubare wabyo uri nk'uko byabwirijwe, kandi mutambe isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha, byongerwe ku bitambo byoswa bitambwa ubudasiba no ku maturo y'ifu no ku y'ibyo kunywa aturanywa nabyo. Ibyo aba ari byo mutambira Uwiteka mu minsi mikuru yanyu, byongerwe ku bitambo byanyu byoswa no ku maturo yanyu y'ifu no ku y'ibyo kunywa no ku bitambo byanyu by'uko muri amahoro, mutambishwa no guhigura imihigo cyangwa mutambishwa n'imitima ikunze. Igice cya 30. Nuko Mose abwira Abisirayeli ibyo Uwiteka yamutegetse byose. Umurongo wa 2 ku gice cya 30 haraga ngo amategeko y'imihigo. Mose abwira abatware b'imiryango y'Abisirayeli ati, iri ni ryo tegeko Uwiteka ategetse: umugabo nahiga Uwiteka umuhigo cyangwa niyibohesha indahiro, ntagace ku isezerano rye ngo aryonone, ahubwo ayigure ibyaturutse mu kanwa ke. Kandi umukobwa nahiga Uwiteka umuhigo akibohesha isezerano akiri mu rugo rwa se mu bukumi bwe, se akumva umuhigo we n'isezerano yibohesheje akamwihorera, imihigo ye yose n'isezerano yibohesheje byose bizahama. Ariko se namubuza ku munsi abyumviyeho, ntihazagire umuhigo we cyangwa isezerano yibohesheje gihama, kandi Uwiteka azamubabarira kuko se yamubujije. Cyangwa narongorwa n'umugabo akiboshwe n'umuhigo cyangwa n'amagambo yaturumbukiye kuvuga yibohesheje, umugabo we akabyumva akamwihorera ku munsi abyumviyeho, imihigo ye n'isezerano yibohesheje bizahama. Ariko umugabo we namubuza ku munsi abyumviyeho, azaba akuye umuhigo we yahize n'amagambo yaturumbukiye kuvuga yibohesheje, kandi Uwiteka azamubabarira. Ariko umuhigo w'umupfakazi cyangwa w'uwasenzwe, icyo yibohesheje cyose kizahama. Umugore nahigira umuhigo mu nzu y'umugabo we cyangwa niyiboheresherezayo indahiro, umugabo we akabyumva akamwihorera ntamubuze, imihigo ye yose n'isezerano yibohesheje byose bizahama. Ariko umugabo we nabikura ku munsi yabyumviyeho, ibyaturutse mu kanwa ke byose byo ku muhigo we cyangwa ku isezerano yibohesheje ntibizahama, kuko umugabo we yabikuye, kandi Uwiteka azamubabarira. Umuhigo wose n'indahiro yose yiboheshereza kwibabaza, umugabo we yagikomeza cyangwa yagikura.
ariko umugabo we namara iminsi amwihorera rwose azaba akomeje imihigo ye yose cyangwa ibyo yibohesheje byose bimuboshye, kuko yamwihoreye ku munsi yabyumviyeho azaba abikomeje, ariko nabikura yari yarabyumvise azagibwaho no gukiranirwa k'umugore we. Ayo niyo mategeko Uwiteka yategetse Mose, ategeka iby'umugabo n'umugore we n'iby'umukobwa na se akiri inkumi mu rugo rwa se. Igice cya 31 Abisirayeli batsinda Abamidiyani. Uwiteka abwira Mose ati, uhorere Abisirayeli Abamidiyani, maze nyuma uzapfa usange ubwoko bwawe. Mose abwira abantu ati, mutoranye abantu bo gutabara, mubahe intwaro batera Abamidiyani, kugira ngo Uwiteka ababahoreshe. Mukure ingabo 1000 mu muryango umwe no mu yindi y'Abisirayeli yose, bityo mubohereze batabare. Nuko batoranya mu bihumbi by'Abisirayeli ingabo 1000 mu miryango yose, ziba ingabo inzovu n'ibihumbi 2 zifite intwaro. Mose yohereza izo ngabo ari 1000 mu miryango yose ngo batabare. Aboherezanya na Finehasi mwene Eleyazari umutambyi, ajyanye ibintu by'ahera n'amakondera yo kuvuzwa ijwi rirandaza. Barwanya Abamidiyani uko Uwiteka yategetse Mose, bica abagabo bose, bica n'abami b'Abamidiyani ari bo Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, abami b'Abamidiyani uko ari 5, kandi na Baramu mwene Beori bamwicisha inkota. Abisirayeli bajyanaho abanyagano Abamidiyanikazi n'abana babo bato, banyaga inka zabo zose n'imikumbi yabo yose, basahura n'ibintu byabo byose, batwika imidugudu babagamo yose n'ingo zabo zose, batabarukana isahu yose n'iminyago yose y'abantu n'amatungo. Imbohe n'iminyago n'isahu babizanira Mose na Eleyazari umutambyi n'iteraniro ry'Abisirayeli, aho baganditse mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'Yeriko. Umurongo wa 13 ku gice cya 31 avuga ngo ibyategekewe Abamidiyanikazi no ku minyago n'isahu. Mose na Eleyazari umutambyi n'abatware b'iteraniro bose babasanganira inyuma yaho baganditse. Mose arakarira abatware b'ingabo, abatware b'ibihumbi n'abamagana batabarutse, arababaza ati, ko mwakijije abagore bose ntibapfe? Dore abo nibo bacumuje Abisirayeli ku Uwiteka mu by'Ipewori babitewe n'inama za Baramu, bituma mugiga iteraniro ry'Uwiteka. Nuko none mwica umuhungu wese wo mu bana bato n'umugore wese wigeze kuryamana n'umugabo, ariko abakobwa bato bose batigeze kuryamana n'abagabo mubikirize ubwanyu, kandi mubambe amahema yanyu inyuma yaho tuganditse mu mare y'iminsi 7. Uwishe wese n'uwakoze ku ntumbi wese mwihumanure ku munsi wa 3 no ku wa 7, mwe n'iminyago yanyu. Muhumanure n'imiryango yose n'ibyaremwe mu ruhu byose n'ibyaboheshejwe ubwoya bw'ihene byose n'ibyabajwe byose, kugira ngo mwihumanureho. Eleyazari umutambyi abwira abatabarutse ati, iri ni itegeko Uwiteka yategetse Mose: izahabu n'ifeza n'umuringa n'icyuma n'ibati n'icyuma cy'isasu, ibintu byose bidatwikwa n'umuriro mubicishe mu muriro bibone guhumanuka. Ariko kandi mubihumanuze n'aya mazi ahumanura, kandi ibyatwikwa n'umuriro byose mubyogeshe ayo mazi. Ku wa 7 muzamese imyenda yanyu, muhumanuke mubone kugaruka mu ngando. Uwiteka abwira Mose ati, bari umubare w'iminyago yanyazwe y'abantu n'amatungo, ufatanye na Eleyazari umutambyi n'abatware bamaze basekuruza y'iteraniro, ugabanye iminyago mu migabane 2 ingana. Umwe uhabwa abazi kurasana batabarutse, undi uhabwa iteraniro ryose. Kandi utorere Uwiteka intore, uzitore abarasanyi batabarutse, kimwe muri 500 cy'abantu n'inka n'indogobe n'imikumbi, ubitore mu mugabane wabo, ubiye Eleyazari umutambyi, bibi turogererejwe Uwiteka. Kandi mu mugabane w'Abisirayeli utore umwe muri 50 w'abantu, na kimwe muri 50 cy'inka n'indogobe n'imikumbi, n'andi matungo yose ubiye Abalewi barinda ubuturo bw'Uwiteka. Mose na Eleyazari umutambyi babigenza uko Uwiteka yategetse Mose. Iminyago batabazemo isahu cyasahuwe n'abarasanyi yari intama 6,000 n'inzovu 5,000 n'inka inzovu 2,000 n'ibihumbi 2.
n'indogobe inzovu 6 n'igihumbi, kandi umubare wose w'abantu wari inzovu 3 n'ibihumbi 2 ari abakobwa batigeze kuryamana n'abagabo. Umugabane watabarutse wari intama 3,000 n'inzovu 3 n'ibihumbi 7,500. Intore z'Uwiteka batoye ku ntama ziba 675. Inka zari inzovu 3 n'ibihumbi 6, intore z'Uwiteka zo kuri zo zari 72. Indogobe zari inzovu 3,500, intore z'Uwiteka zo kuri zo zari 61. Abantu bari inzovu n'ibihumbi 6, intore z'Uwiteka zo kuri bo zari abantu 32. Mose aha Eleyazari umutambyi izo ntore, nizo turo ryo kwererezwa Uwiteka uko Uwiteka yategetse Mose. Umugabane w'Abisirayeli Mose yagabanyije kubatabarutse. Uwo mugabane w'iteraniro wari intama 3,000 n'inzovu 3 n'ibihumbi 7,500, n'inka inzovu 3 n'ibihumbi 6, n'indogobe inzovu 3,500, n'abantu inzovu n'ibihumbi 6. Kuri uwo mugabane w'Abisirayeli Mose atora kimwe muri 50 cy'abantu n'amatungo, abiha Abalewi barinda ubuturo bw'Uwiteka uko Uwiteka yategetse Mose. Abatware batwara ibihumbi bya za ngabo, abatware b'ibihumbi n'abamagana bigira hafi ya Mose, baramubwira bati, abagaragu bawe tubaza umubare w'abarasanyi dutwara nta n'umwe watubuzemo. Tuzana Uwiteka ituro ry'ibyo umuntu wese yasahuye, by'ibintu by'izahabu n'imikufi yo ku maguru, n'izahabu zimeze nk'imiringa ku maboko, n'impeta zishyiraho ikimenyetso n'izo ku matwi, n'inigi byo guhongerera ubugingo bwacu imbere y'Uwiteka. Mose na Eleyazari umutambyi bakira izahabu batuye zose ari incurano. Izahabu zose z'ituro berereje Uwiteka ryatuwe n'abatware b'ibihumbi n'abamagana, zari shekeli inzovu n'ibihumbi 6,750, kuko umuntu wese wo mu barasanyi yari yisahuye isahu. Nuko Mose na Eleyazari umutambyi bakira izahabu abatware b'ibihumbi n'abamagana batuye, bazijyanira mu ihema ry'ibonaniro kugira ngo zibere Abisirayeli urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka. Igice cya 32. Abarubeni n'Abagadi bashaka guhabwa gakondo hakuno ya Yorodani. Abarubeni n'Abagadi bari bafite amatungo menshi cyane. Babonye igihugu cy'Azeri n'icy'i Galiyadi bifite urwuri rwiza. Abagadi n'Abarubeni baragenda babwira Mose na Eleyazari umutambyi n'abatware b'iteraniro bati, Ataroti ni Diboni ni Azeri ni Nimura ni Heshiboni na Eleyale ni Sibuma ni Nebo ni Bewoni. Igihugu Uwiteka yatsindishije iteraniro ry'Abisiraheli ni igihugu cy'urwuri, kandi abagaragu bawe dufite amatungo. Bati, nibatukugiriyeho umugisha abagaragu bawe duhabwe icyo gihugu ho gakondo ntutwambutse Yorodani. Mose abaza Abagadi n'Abarubeni ati, bene wanyu bazatabara mwicariye ino? Niki gitumye mukura umutima w'Abisirayeli mugatuma badashaka kwambuka ngo bajye mu gihugu Uwiteka yabahaye? Uko niko baso bagenjeje ubwo nabatumaga gutata icyo gihugu ndi Kadeshi Baruneya. Bamaze kuzamuka bakajya mu gikombe cya Eshikoli bakareba icyo gihugu, bakura umutima w'Abisirayeli ngo batajya mu gihugu Uwiteka yabahaye. Uburakari bw'Uwiteka bukongezwa kuri uwo munsi, ararahira ati, ni ukuri ntihazagira uwo mu bagabo bavuye muri Egiputa bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga uzabona igihugu narahiriye Aburahamu na Isaka na Yakobo ko nzakibaha, kuko badakurikira uko mbayobora muri byose, keretse Kalebu mwene Yefune umukenazi na Yosuwa mwene Nuni, kuko bo bakurikira uko Uwiteka bayobora muri byose. Abisirayeli bikongereza uburakari bw'Uwiteka, abazerereza hirya no hino mu butayu imyaka 40, kugeza aho ab'icyo gihe bose bakoze iby'Uwiteka abona ko ari bibi barimbukiye. Namwe none musubiye mu kigwi cya baso, muri urubyaro rw'abanyabyaha, ngo mugwize umujinya w'Uwiteka, mutume urushaho kugurumanira Abisiraheli. Nimucyamika ntimukurikire uko abayobora, azongera areka Abisirayeli mu butayu, namwe muzarimbuze ubu bwoko bwose. Bamwigira hafi baramubwira bati, tuzubakira imikumbi yacu ibiraro, n'abana bacu bato tuzabubakira imidugudu, ariko twe ubwacu twihute kwitegurira intwaro ngo tujye Abisirayeli imbere, tugeze aho tuzamarira kubageza ahabo, kandi abana bacu bato bazabe bari mu midugudu igoteshejwe inkike z'amabuye, ngo barinde bene igihugu
ntituzagaruka mu ngo zacu, umuntu wese wo mu Bisirayeli atarahabwa gakondo ye. Ntituzagira gakondo muri bo hakurya ya Yorodani cyangwa hirya yaho, kuko gakondo yacu tuyihawe hakuno ya Yorodani mu ruhande rw'iburasirazuba. Mose arabasubiza ati, nimubigenza mutyo, mukitegura intwaro zanyu ngo mujye Uwiteka imbere, mutabare abagabo bose bo muri mwe bafite intwaro bakambuka Yorodani bagiye Uwiteka imbere, mukageza aho azirukanira ababisha be bamuri imbere, igihugu kigatsindirwa imbere y'Uwiteka, muzabona kugaruka mwe kugibwaho n'urubanza rw'uko mucumuye ku Uwiteka cyangwa ku Bisiraheli, kandi iki gihugu kizababera gakondo imbere y'Uwiteka. Ariko nimutagenza mutyo muzaba mucumuye ku Uwiteka, kandi mumenye neza yuko icyaha cyanyu kizabatoteza. Mwubakire abana banyu bato imidugudu n'imikumbi yanyu ibiraro, mukore ibyo muvuze. Abagadi n'Abarubeni babwira Mose bati, abagaragu bawe tuzabigenza uko databuja ategetse. Abana bacu bato n'abagore bacu n'imikumbi yacu n'amatungo yacu yose bizaguma mu midugudu y'i Galeyadi. Ariko twe abagaragu bawe tuzambuka uko tungana, abagabo bose bafite intwaro z'intambara, tujye Uwiteka imbere dutabare nk'uko databuja avuze. Mose ategeka ibyabo Eleyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware bamaze abasekuruza b'imiryango y'Abisiraheli. Mose arababwira ati, abagadi n'Abarubeni nibambukana Yorodani namwe bagiye Uwiteka imbere uko bangana, abagabo bose bafite intwaro z'intambara, igihugu kigatsindirwa imbere yanyu, muzabaye igihugu cy'i Galeyadi ho gakondo. Ariko nibatambukana namwe bafite intwaro, bazahabwe gakondo muri mwe mu gihugu cy'i Kanani. Abagadi n'Abarubeni baramusubiza bati, uko Uwiteka ategetse abagaragu bawe niko tuzabigenza. Tuzambuka dufite intwaro tujye mu gihugu cy'i Kanani tugiye Uwiteka imbere, gakondo yacu twahinduye tuzayigumana hakuno ya Yorodani. Nuko Abagadi n'Abarubeni n'igice cy'umuryango wa Manase mwene Yosefu kingana n'igisigaye, Mose abaha ubwami bwa Sihoni umwami w'Abamori n'ubwa Ogi umwami w'Ibashani, igihugu cyose kirimo imidugudu ifite ibihugu byayo, imidugudu yacyo yose impande zose. Abagadi bubaka Idiboni na Ataroti na Aroweri na Ataroti Shofani ni Yazeri ni Yogibeha ni Betinimura ni Betiharani. Iyo midugudu bayigotesha inkike z'amabuye, bubakira imikumbi yabo ibiraro. Abarubeni bubaka Iheshiboni na Eleale ni Kiriyatayimu ni Nebo ni Barimeyoni, bahindura amazina yayo. Bubaka n'Isibuma, bitanze amazina imidugudu bubatse. Abamakiri mwene Manase bajya Galeyadi barahahindura, birukanamo Abamori bari batuyemo. Mose aha Abamakiri mwene Manase i Galeyadi, barahatura. Yayiri umwuzukuruza wa Manase ajyayo atsinda imidugudu yaho, ayita imidugudu ya Yayiri. Nanoba aragenda atsinda Ikenati n'ibirorero bifatanye naho, ahitirira izina rya Noba. Ahitirira izina rye Noba. Igice cya 33. Indaro zo mu rugendo rw'Abisiraheli uhereye muri Egiputa ukageza kuri Yorodani. Izi nizo ndaro z'Abisiraheli ubwo bavuga mu gihugu cya Egiputa, uko imitwe yabo yari iri, bashorowe na Mose na Aroni. Mose yandika ingendo z'indaro zabo abitegetswe n'Uwiteka. Izi nizo ndaro zabo nk'uko ingendo zabo zari ziri. Bahaguruka i Ramesesi mu kwezi kwa mbere k'umunsi wako wa 15, Pasika yarayishize, Abisiraheli bavayo bashinze amajosi mu maso y'Abanyegiputa bose. Basiga bagihamba imfura zabo zose Uwiteka yiciye hagati muri bo, no ku mana zabo Uwiteka yari yashohoje amateka aziciriyeho. Nuko Abisiraheli bahaguruka i Ramesesi, babamba amahema i Sukoti. Barahaguruka babamba amahema muri Etamu, aho ubutayu butangirira. Barahaguruka basubira inyuma, bagera i Pahahiroti iri imbere y'Barisefoni, babamba amahema imbere y'Imigidoli. Bahaguruka imbere y'Ihahiroti, baca mu nyanja hagati bagera mu butayu. Bagenda iminsi 3 mu butayu bwa Etamu, babamba amahema i Mara. Barahaguruka bataha muri Elimu, hari amasoko 12 n'imikindo 70, babambaye amahema. Barahaguruka babamba amahema ku nyanja itukura. Barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Zini. Barahaguruka babamba amahema i Dofuka.
barahaguruka babamba amahema muri Arushi, barahaguruka babamba amahema i Refidimu hatagira amazi banywa, barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Sinayi, barahaguruka babamba amahema i Kiburoti Hatava, barahaguruka babamba amahema i Haseroti, barahaguruka babamba amahema i Ritima, barahaguruka babamba amahema i Dimeniperesi, barahaguruka babamba amahema i Libuna, barahaguruka babamba amahema i Risa, barahaguruka babamba amahema i Keherata, barahaguruka babamba amahema ku musozi Sheferi, barahaguruka babamba amahema i Harada, barahaguruka babamba amahema i Makeroti, barahaguruka babamba amahema i Tahati, barahaguruka babamba amahema i Tera, barahaguruka babamba amahema i Mitika, barahaguruka babamba amahema i Heshimona, barahaguruka babamba amahema i Moseroti, barahaguruka babamba amahema i Bene Yakani, barahaguruka babamba amahema i Horihagidgadi, barahaguruka babamba amahema i Yotibati, barahaguruka babamba amahema muri Aburona, barahaguruka babamba amahema muri Esiyoni-Geberi, barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Zini niho Kadeshi, bahaguruka i Kadeshi babamba amahema ku musozi Hori ku rugabano rw'igihugu cya Edomu. Aroni umutambyi azamuka uwo musozi Hori abitegetswe n'Uwiteka, apfirayo mu mwaka wa 40 uhereye aho Abisirayeli baviriye mu gihugu cya Egiputa mu kwezi kwa 5 ku munsi wa kwa mbere. Aroni yari amaze imyaka 123 ubwo yapfiraga ku musozi Hori. Umwami we Aradi w'umunyakanani wari utuye i Negebu yo mu gihugu cy'i Kanani yumva yuko Abisirayeli baje, bahaguruka ku musozi Hori babamba amahema i Salumoni, barahaguruka babamba amahema i Punoni, barahaguruka babamba amahema muri Oboti, barahaguruka babamba amahema i Abarimu ku rugabano rw'i Mowabu, barahaguruka i Yimu babamba amahema i Diboni Gadi, barahaguruka babamba amahema muri Arumoni Dibutarayimu, barahaguruka babamba amahema mu misozi y'Abarimu imbere y'Inebo, barahaguruka babamba amahema mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'Yeriko, babamba amahema kuri Yorodani bahereye i Betiye Shimoti bageza muri Abeli Shitimu yo mu kibaya cy'Imowabu kinini. Uwiteka abwira Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'Yeriko ati, bwira Abisirayeli uti, nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani, muzirukane bene igihugu bose bari imbere yanyu, mutsembe ibibuye byabo byabajweho ibishushanyo, kandi mutsembe ibishushanyo byabo byayagijwe byose, musenye amasengero yabo yose yo mu mpinga z'imisozi, muhindure icyo gihugu mugituremo, kuko ari mwe ngihayeho gakondo. Muzaheshwe igihugu ho gakondo n'ubufindo nk'uko imiryango yanyu iri, abaruta abandi ubwinshi muzabahe gakondo ngari, abake muzabahe nto, aho ubufindo buzategekera umuntu aba ariho haba ahe. Muzahabwe gakondo zanyu nk'uko imiryango y'abasekuruza wanyu iri. Ariko nimutirukana bene igihugu bari imbere yanyu, abo muzasiga muri bo bazabamerera nk'ibibahanda amaso, nk'amahwa mu mbavu zanyu, bazababera ababisha mu gihugu mutuyemo, kandi ibyo nibwiraga ko nzagirira abo nzabigiriramo. Ingabano z'igihugu Abisirayeli bazahabwa. Uwiteka abwira Mose ati, iki ni igice cya 34. Uwiteka abwira Mose ati, tegeka Abisirayeli uti, nimugera mu gihugu cy'i Kanani, icyo ni cyo gihugu muzahabwaho gakondo nk'uko ingabano zacyo ziri. Igice cy'ikusi cy'igihugu cyanyu kizagarukire ku butayu bwa Zini, gitegane na Edomu. Urugabano rwanyu rw'ikusi ruhere ku iherezo ry'inyanja y'umunyu mu ruhande rwayo rw'iburasirazuba, maze ruzenguruke ruci iruhande rw'ikusi rw'ahaterera hajya muri Akurabimu, rujye Izinu rugarukire iruhande rw'ikusi rw'Ikadeshi Baruneya, maze rujye i Hasaradari rugenda rugere muri Asimoni, ruvuye muri Asimoni ruzenguruke rugere ku kagezi ka Egiputa rugarukire ku nyanja nini. Urugabano rw'iburengerazuba ruzababera inyanja nini n'ikibaya cyacyo, aba ariyo iba urugabano rwanyu rw'iburengerazuba, uru aba arirwo ruba urugabano rwanyu rw'ikasikazi. Muhereye ku nyanja nini mushinga urugabano rugere ku musozi Hori,
muhereye kuri uwo musozi mu rushinge rugere ku rugabano rw'Iyamati rugarukire i Sedadi maze rujye i Ziforoni rugarukire i Hasarenani, urwo aba ari rwo ruba urugabano rwanyu rw'ikasikazi. Kandi muzashinge urugabano rwanyu rw'iburasirazuba muhereye i Hasarenani rugere i Shefamu, ruvuye i Shefamu rumanuke rugere i Ribura iri iruhande rw'iburasirazuba rwa Ayini, rumanuke rugere ku ruhande rw'iburasirazuba rw'inyanja y'Ikenereti, rumanuke rugere kuri Yorodani rugarukire ku nyanja y'Umunyu. Icyo aba ari cyo kiba igihugu cyanyu n'ingabano zacyo ziba impande zose. Mose ategeka Abisirayeli ati, icyo ni cyo gihugu muzaheshwaho gakondo n'ubufindo. Icyo Uwiteka yategetse ko gihabwa imiryango 9 ni igice kingana n'igisigaye, kuko umuryango w'Abarubeni nk'uko amazu y'abasekuru ari, n'uw'Abagadi nk'uko amazu y'abasekuru ari, n'igice gisigaye cy'umuryango wa Manase bamaze guhabwa gakondo zabo. Iyi miryango uko ari 2 n'igice yamaze guhabwa gakondo zayo hakuno ya Yorodani mu ruhande rwayo rw'iburasirazuba. Umurongo wa 16 ku gice cya 34 haravuga ngo amazina y'abategetswe kugabanya Abisiraheli igihugu. Uwiteka abwira Mose ati, aya mazina niyo y'abantu bazabagabanya igihugu ho gakondo, ni Eleazari umutambyi na Yasuwa mwene Nuni. Kandi muzatoranye umutware umwe mu miryango yose bagabanye igihugu ho gakondo. Aya niyo mazina y'abo bantu. Mu muryango wa Yuda mutoranye Kalebu mwene Yefune. Mu muryango w'Abasimeyoni Shemweli mwene Amihudi. Mu muryango w'Ababenyamini Erudadi mwene Kisironi. Mu muryango w'Abadani mutoranye umutware Buki mwene Yogidi. Mu ba Yosefu mutoranye aba. Mu muryango w'Abamanase mutoranye umutware Haniyeli mwene Efodi. Mu muryango w'Abefurayimu mutoranye umutware Kemuweli mwene Shifutani. Mu muryango w'Abazebuluni mutoranye umutware Elisafani mwene Parunaki. Mu muryango w'Abisakari mutoranye umutware Parutiyeli mwene Azani. Mu muryango w'Abasheri mutoranye umutware Ayihudi mwene Shelomi. Mu muryango w'Abanafutali mutoranye umutware Pedaheli mwene Amihudi. Abo ni bo Uwiteka yategetse kugabanya Abisirayeli gakondo zabo zo mu gihugu cy'i Kanani. Igice cya 35 imidugudu y'Abalewi. Uwiteka abwirira Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko ati, tegeka Abisirayeli bahe Abalewi imidugudu baturamo, bayikuye mu myandu bahaweho gakondo. Mubahe n'inzuri zigose iyo midugudu impande zose. Imidugudu bayibemo ubwabo, inzuri zibemo ubutunzi bwabo, zibe izo kuragirwamo amashyo yabo n'amatungo yabo yose. Inzuri zo ku midugudu muzaha Abalewi zihere ku nkike z'imidugudu zigeze impande zose. Ahaterwa intambwe 500 n'ibirenge, kandi nyuma y'iyo midugudu muzagera intambwe 1000 iruhande rw'iburasirazuba, n'izindi 1000 iruhande rw'ikusi, n'izindi 1000 iruhande rw'iburengerazuba, n'izindi 1000 iruhande rw'ikasikazi. Imidugudu iri hagati, inzuri zo ku midugudu yabo zigerwe zityo. Imidugudu muzaha Abalewi ibemo imidugudu 6 y'ubuhungiro. Muzaba mukwiriye gutanga ngo gatozi wishe umuntu ayihungiremo, kandi muyongereho indi 42. Imidugudu yose muzaha Abalewi ibe 48 muzayibahe n'inzuri zo kuri yo. Imidugudu muzakura kuri gakondo y'Abisirayeli mukayiha Abalewi, ku benshi muzakureho nyinshi, ku bake muzakureho mike. Umuntu wese uko gakondo yahawe ingana aba ariko aha Abalewi ku midugudu ye. Umurongo wa 9 ku gice cya 35 imidugudu y'ubuhungiro. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani, muzitoranyirize imidugudu y'ubuhungiro kugira ngo gatozi wishe umuntu atabyitumye ayihungiremo. Iyo midugudu ibabere ubuhungiro bwo guhunga umuhozi, kugira ngo gatozi adapfa adahagaze imbere y'iteraniro gucirwa urubanza. Mu midugudu muzatanga 6 izababere iy'ubuhungiro. Muzatanga imidugudu 3 hakuno ya Yorodani, iyindi 3 muzayitange mu gihugu cy'i Kanani, ibi imidugudu y'ubuhungiro. Iyo midugudu uko ari 6 ibera Abisirayeli n'umunyamahanga
n'umusuke wo muri bo y'ubuhungiro kugira ngo gatozi wese wishe undi atabyitumye ayihungiremo. Ariko niba yaramukubise ikintu cy'icyuma agapfa, yaba ari umwicanyi kandi umwicanyi ntakabure kwicwa. Cyangwa niba yaramuhonze ibuye afite mu ntoki ryabasha kwica umuntu agapfa, yaba ari umwicanyi kandi umwicanyi ntakabure kwicwa. Cyangwa niba yaramukubise ikintu cyabajwe mu giti afite mu ntoki cyabasha kwica umuntu agapfa, yaba ari umwicanyi kandi umwicanyi ntakabure kwicwa. Uhorera amaraso y'uwapfuye aba ari we umuhora ubwe, namubona amuhore. Cyangwa niba yaramusunikishijwe n'urwango, cyangwa niba yaragize icyamutera amuciriye igico agapfa, cyangwa niba yaramukubitishijwe igipfunsi n'urwango agapfa, uwamukubise ntakabure kwicwa, yaba ari umwicanyi. Uhorera amaraso y'uwapfuye ahore uwo mwicanyi namubona. Ariko niba yaramusunitse atamwanze akamugwa mu maboko, cyangwa niba yaragize icyamutera atamuciriye igico, cyangwa niba yaramutembagarijeho ibuye ryabasha kwica umuntu agapfa atamubonye, adasanzwe ari umwanzi we, atashakaga kugira icyamutwara, iteraniro rica urubanza rw'uwamwishe n'uhorera amaraso y'uwapfuye ruhwanye n'ayo mategeko, rikize gatozi uhorera amaraso y'uwapfuye, rimusubize mu mudugudu w'ubuhungiro bwe yari yahungiyemo, awugumemo ageze aho umutambyi mukuru wasizwe amavuta yera azapfira. Ariko gatozi uwo nagira ubwo arenga urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe yahungiyemo, uhorera amaraso y'uwapfuye agasanga ari inyuma y'urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro bwe akamuhora, ntazagibwaho n'urubanza rw'inyama y'uwo, kuko uwo yari akwiriye kuguma mu mudugudu w'ubuhungiro bwe akageza aho umutambyi mukuru azapfira. Maze umutambyi namara gupfa, gatozi uwo azasubire mu isambu ya gakondo ye. Ibyo bibabera itegeko ritegeka uko muca imanza mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Uzica umuntu wese, gatozi uwo azicishwe n'abagabo bamushinje, ariko umugabo umwe ntagashinje umuntu ngo amwicishe. Ntimukemere ikarabo ry'uwishe umuntu akaba akwiye guhorwa, ahubwo ntakabure guhorwa. Kandi ntimukemere ikarabo ry'uwahungiye mu mudugudu w'ubuhungiro bwe ngo asubire gutura mu gihugu umutambyi atarapfa. Nuko ntimuzanduze igihugu muzabamo, kuko amaraso yanduza igihugu, ntihabe impongano yagihongererwa kubw'amaraso yakiviriyemo, itari ay'uwayavushije. Ntimuzanduze igihugu muzaturamo nkaba hagati muri cyo, kuko ndi Uwiteka uba hagati mu Bisiraheli. Igice cya 36. Amategeko yo kurongorana kw'abakobwa ba Selofehadi n'abandi nkabo. Abatware bamaze abasekuru y'umuryango w'abuzukuruza ba Gileyadi mwene Makiri wa Manase wo mu miryango y'Abayosefu bigira hafi bavugira imbere ya Mose n'abakomeye, nibo batware bamaze abasekuruza y'Abisiraheli bati, Uwiteka yategetse databuja kugabanisha igihugu ubufindo, agiye Abisiraheli ho gakondo. Kandi databuja yategetswe n'Uwiteka guha abakobwa ba Selofehadi mwene wacu gakondo ye. Kandi nibarongorwa n'umuntu wese wo mu yindi miryango y'Abisiraheli, gakondo yabo izakurwa kuri gakondo y'abasogokuruza, yongerwe kuri gakondo y'umuryango bazashakamo. Nuko izaba ikuwe ku mugabane wa gakondo yacu. Kandi umwaka w'Abisiraheli wa yubile nusohora, gakondo yabo izongerwa ku y'umuryango bashatsemo. Nuko gakondo yabo izaba ikuwe ku y'umuryango w'abasogokuruza. Mose ategeka Abisiraheli ibyo ategetswe n'Uwiteka ati, umuryango w'Abayosefu waburanye iby'ukuri. Iri ni ryo tegeko Uwiteka ategetse ku by'abakobwa ba Selofehadi ati, bazarongorwe n'abo bashatse, ariko bashake abo mu muryango wa sekuruza. Ntihazagire gakondo y'Abisiraheli iva mu muryango umwe ngo ijye mu wundi, ahubwo umuntu wese wo mu Bisiraheli agumane akaramata gakondo yo mu muryango w'abasekuruza. Umukobwa wese uzagira gakondo yo mu muryango w'Abisiraheli wose azarongorwe n'uwo mu muryango w'abasekuruza, kugira ngo umuntu wese wo mu Bisiraheli agire gakondo y'abasekuruza. Nuko ntihazagire gakondo iva mu muryango umwe ngo ijye mu wundi, kuko imiryango y'Abisiraheli yose izaba ikwiriye kugumana akaramata gakondo yayo. Uko Uwiteka yategetse Mose, aba ariko abakobwa ba Selofehadi babigenza. Mahira na Tirusi na Hogira na Miruka na Nowa
abakobwa ba Selofehadi barongorwa n'abahungu ba se wabo, barongorwa n'abo mu muryango w'Abamanase mwene Yosefu, gakondo yabo iguma mu muryango urimo umuryango wa se. Ayo niyo mategeko n'amateka Uwiteka yategekeye Abisiraheli mu kanwa ka Mose. Bari mu kibaya cy'Imowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko. Igitabo cyo kubara nacyo turakirangije. Ejo tuzagitangira igitabo cyo gutegeka kwa kabiri, ni igitabo cya Mose cya gatanu nacyo yanditse cyo gutegeka kwa kabiri, ejo tuzagitangira. Nkomeje kubashimira mwese abakomeje kwifatanya nanjye gusoma Bible. Imana ibahe umugisha, ibahe imbaraga zo gukomeza, tuzarangizanye naho ubutaha.